nuko bitewe na kesi nyinshi nabonye nahise mfata icyo cyemezo ndavuga ntabwo nzongera kubivuga kuko binteranya n'abantu mbese ugasanga ntabwo mwumvikanye ikaze ku mubyeyi magazine niba uri mushya hano tuguhaye ikaze njye nibahizi umutesi lide niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku mubyeyi magazine muri aka kanya rero ngiye kubabwira impamvu ntakibabwira ibiciro by'ikintu mberetse hano kuri YouTube channel y'umubyeyi magazine mbese hari nk'igihe mba mfite ikintu naguze cyangwa hari n'ikintu mberetse ushobora nawe gushaka ukagura tuvuge urugero igitambaro cyo ku meza amavuta yo kwisiga wenda imitako indabo mbese utuntu twinshi dutandukanye rero mbere najyaga mbibabwira muri videwo za kera nkababwira ntiwende ikingiki kiguraya ikingiki kiguraya noneho kubera ko iyi videwo rero videwo zimara igihe zimara imyaka zikongera zikamara imyaka zikiriho usanga umuntu aho ayiboneye agira ngo igiciro kiracyari cya kindi noneho bahamagara cyangwa se bajya nk'ahantu hari icyo gicuruzwa ugasanga ntago umukiriya yumvikanye umukiriya ntabwo yumvikanye mbese n'ahantu agiye guhahira kubera iki kubera ko aje nyuma y'imyaka ibiri aje nyuma y'amezi atanu aje nyuma mbese y'igihe kinini ugasanga ntabwo bari kumvikana kubera ko ibiciro byahindutse nk'uko mubizi rero ibiciro bigenda bihindagurika rimwe na rimwe bikazamuka cyangwa se bikamanuka niyo mpamvu rero nafashe umwanzuro ndavuga nti okay nzajya mbashyiraho nimero z'ahantu wasanga icyo kintu wasanga iyo produit ariko igiciro ndavuga nti reka mbireke kuko nari maze kubona kesi nyinshi cyane mbese ubwira umuntu uti wenda aya mafaranga igitambaro cyarazamutse igitambaro cyarahindutse ngo ho yango nabibonye kuri YouTube channel akanagukorera screenshot akakwereka akakubwira ngo hano wavuze ko kigura aya ngaya ngo none ngo murazamuye murahenze ibiki mbese ndavuga nti rero ibyiza ni uko nzajya mbashyiraho nimero mbere y'uko ujya guhaha cyangwa se mbere y'uko ufata gahunda ubanze uhamagare ubabwire uti ndashaka iki kintu nabonye ku mubyeyi magazine banza umbwire igiciro mbere y'uko nzi cyangwa se mbere y'uko ukinyoherereza rero nibwo buryo bwiza nabonye nibwo buryo bwiza nahisemo bwo kutazongera kuvuga igiciro ntabwo ari ibanga ntabwo ari iki ariko ni uko bitewe na kesi nyinshi nabonye nahise mfata icyo cyemezo ndavuga ntabwo nzongera kubivuga kuko binteranya n'abantu mbese ugasanga ntabwo mwumvikanye kandi nawe atari wowe rero nta yindi mpamvu ntabashyiriraho ibiciro mbashyiriraho nimero kugira ngo igihe uhamagaye bagusobanurire bakubwire n'ahantu igiciro kigeze ndumva bihagije ndumva byumvikana ndumva icyo kibazo kitazongera kubaho kuko nabonye muri benshi mwagiye mubinsaba mukambwira muti ujye ushyiraho ibiciro ujye ushyiraho ibiciro ariko nibura ujye wigora uhamagare ziriya nimero mba nashyizeho uzibaze kugira ngo ugire amakuru meza kandi mwese mwumvikane nta kibazo kigiye hagati yanyu rero ndumva ari ibyo ngibyo ntabwo bizongera donc ntabwo ari iyindi mpamvu ndizera ko munyumvishe yego niba utarakora subscribe uyikore ukore like ukore share hanyuma tugumane ku mubyeyi magazine murakoze cyane nawe utaha bye.